ni kinyarwanda gisanzwe n'umwana yacyumva niko nyumvise niyo mpamvu misemo kugira ngo ukisubiriremo neza iyo ushaka kugera ku cyushaka nta gufata icyubonye utegereza icyushaka kubera yuko iyo ufashe ibije byose icyo ushaka iyo kije gisanga wavuye mu mwanya wafashe ibindi utarusha yego iyo uvuye mu mwanya rero bimwe twasezeranijwe n'Imana biza bikakubura yego ibi ngibi ubu butumwa burareba bande buriya ubwo butumwa nabugenera abakobwa aba mama cyane cyane urubyiruko muri rusange bitonde yego bitonde bamenye icyo bashaka babanze bafite umwanya batekereze bamenye icyo bashaka namara kumenya icyo ashaka yego ufata icyo abone yego ategereze icyo ashaka mu izina rya Yesu azakibona nkumura gutyo mbona abana bato batungana nabaririmbyi muri Corps de Dimanche nange njyamo ndaririmba igihe kiragera njya muri secondaire njya muri korari nkuru ku rusengero iwacu no muri korari y'abakozi n'abanyeshuri nkuru umurimo w'Imana nkuriramo nyine tukigishwa kwifata neza tukumva ko agakungu gakora abana badakijijwe twigishwa ko umwana usenga ari byo adakwiye gukora urugero kwiba kwica kubeshya gusambana byinshi ibyo tuzi amategeko y'Imana yose turayigishwa ayo yose najya gucumura nkavuga batwigishije ku cyari cyaha nkifata ndakura nyine nkurira muri ibyo kumva ko amategeko y'Imana gucumura gukora icyaha imbere y'Imana ko abakora ibyaha bazarimbuka numvaga rero kwako ababyeyi bange nababuze bamwe ndi mutoya numvaga nshaka kurama nkageraho batageze nkagera ku byo batagezeho kandi hari umugabo twari duturanye wari umukire cyane baravuga ngo nuko yasengaga nange ngira intumbero kuvuga ngo ninsenga nzaba nka Alfonsi amahoro y'Imana abane namwe kubadukurikiyeho muri hirya no hino nitwa Nibishaka Jean Baptiste mukunda kwita Yohana umubatiza mbifurije kugira umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2024 umwaka ugomba kuba impinduka kuri buri muntu atari impinduka zijyanye n'umutungo cya ibyo twita amafaranga uyu munsi abantu barangariyemo ahubwo impinduka zo kureba uko umuntu azagira iherezo ryiza niyo mpamvu muri 2024 tugiye kwibanda cyane ku biganiro by'iyobokamana tuganira n'abantu ku giti cyabo ubuhamya butandukanye butwereka ko umuntu iyo afashe umwanya akabuha Imana ashobora kugira ahimukura ikagira ahimwerekeza akagira uko abayeho akaba afite n'icyerekezo ntagira ubwoba nta kintu na kimwe atinya kijyanye n'ubuzima bw'iyi si bitumye rero nkurarikira nawe kuzajya witabira ibi biganiro byacu kugira ngo tuganire turi kumwe n'umunyurwa Pelagia tugiye kuganira iki nawe rero tugiye kuganira uruhare rwo gusenga mu buzima bw'umuntu uko yumva abarinzwe uko aba yumva abayeho uko aba yumva atsinda anesha ibigeragezo uko aba yubakitse muri we mu buzima bwe bwa buri munsi reka tumuhe ikaze tutangire tuganire rero adusubize ikibazo cya mbere uburyo yumva isengesha ari uburinzi mu buzima bwe nitwa Munyurwa Pelagie nk'uko ubivuze nange ndashima Imana kubera ko Imana ni umukozi w'umuhanga Imana ishobora byose kandi itegeka byose uburyo Imana irinda mw'abantu mu buryo bw'umuntu ku giti cye n'uburyo butangaje kandi bushimishije aho umuntu aryama agasinzira akizigura iyo umuntu amaze kuryama ntago wamenya ngo arindwa n'iki n'ukuboko kw'Imana bamwe bararyama bugacya mu gitondo bakabyuka abandi ugasanga bapfuye abandi babuze ibyabo abandi barwaje bamwe ariko uburinzi bw'Imana butangaje buraturinda ugasanga buke turi amahoro igihugu kiri amahoro umutekano ari wose n'abantu ku giti cyabo ugasanga turi amahoro bityo rero mu buzima rusange Imana ishobora byose kandi igategeka byose niyo mpamvu duhuye turi kumwe nange ndashimira Imana
Urakoze cyane Pelagie. Twahisemo rero kuza kuganira nawe kobera ko tukubona ubwa mbere twakubonye ku rusengero. Turavuga tuti reka tujye duha umwanya abantu basenga babashe gushyira hanze ibyifuzo byabo cyangwa se babashe gushyira hanze amaranga mutima yabo. Kobera ko abadakorera Imana nibo bashyira hanze ibitekerezo bajya mu tubari bakabyina, bakajya mu muhanda bakidagadura, bakajya mu ruhame bakavuga ibidakwiye ari ugasanga abantu bafite ibyo bagombye kuvuga ku Uwiteka ntago babona uruvugiro. Niyo mpamvu rero twarufunguye. Reka tubanze tuganire Pelagie. Mbere yuko tuganira ibintu byinshi, buriya umuntu harahahera kugira ngo ahitemo uvuga uti jyewe ngiye kwibera mu nzu y'Uwiteka, ngiye kuba mu nzu ya Nyagasani aba ariho shyira ubutunzi bwanjye. Kuki wafashe icyo cyemezo? Impamvu nafashe icyo cyemezo njyewe nakishijwe ndi umwana mutoya niga 4e primaire. Nabonaga ubuzima bugoye, nabonaga kubaho mu isi idasenga nta mumaro. Nari impfubyi ariko nagiye mfashe ko naba mu nzu y'Imana, abamama abapapa tugasengana bakavuga ngo nicyo ukeneye mu buzima. Noneho hari n'uburyo ki Imana igufasha mu ndirimbo, mu jambo ry'Imana, mu buhanuzi, bitewe n'uko yo iri kumvisha ko kukwiyegereza. Waba uri gusenga uhangayitse ugatuza, waba ukennye naho utabona byinshi bya mirenge, ariko kuba uri kumwe nakubwira ngo komera, tuza, Imana irashoboye, turi kumwe, ibyo bigatuma numva nkomeye, nkurira mu gusenga, nkurira mu gakiza. Nshima Imana rero ko abanye nangira nkuza, abo tungana mu gihe cyanjye, bamwe babaye indaya, abandi ni mayibabo hirya no hino, abandi bifata uburyo ubona nyine butandukanye, mbega ntabwo bahesheje Imana icyubahiro, ariko ndashimira Imana aho ngeje, aho igejeje, aho ngeze uyu munsi ni kuberayo. Ndashima Imana mfite icyubahiro mu buryo bw'abantu n'imbere y'Imana kubera yuko yandinze. Yego, uyu munsi ufashe abo tungana n'ababaye indaya babyaye kenshi gatandukanye, abana bafite base batandukanye, abandi barapfuye bishwe na za sida, ariko ku myaka yange ndashimira Imana. Nta handi nakuye ubwo burinzi, nta bundi bwirinzi nagize, ni ukubera gusenga no kuba mu nzu y'Imana. Bityo rero gusenga ni umurimo ukomeye kandi gusenga birafashe. Pelagie, rero twinjiye mu buhamya bwimbitse noneho. Uri mu wa kane uburi umuntu mutoya. Ntago uburamenya icyo uri gusengera, ntuburamenya Imana ikorite, yenda ubu byumva ujyanye n'umujyo w'isengesho bitewe naho uvukiye naho uzamukiye. Hanyuma ku myaka mike cyane uri muri primaire urakomeza urazamuka. Niki cyagukomeje kugira ngo ugere muri cyagiye cy'ubukumi we kubivamo? Kuko hari aho umuntu agera kumva imbaraga z'umubiri zirushije imbaraga zimujyana ku Mana akaba yabivamo. Ibanga wakora byagenze bite? Ibanga nari mutoya ariko ufite umutima n'amatwi byumva. Nari mfite umushuti wanjye arambwira tuzaze tujyane gusenga, tujyana ahantu gusenga. Narwaraga igifu cyane ariko ntabizi. Ngezeyo umumama aramfata arambwira ati kuba waje gusenga Imana ikugire neza igukishije uburwayi bw'igifu. Mbo kugeza uyu munsi ndashimira Imana pe, uko Imana yabigenjeje byagenze neza. Nkumura gutyo mbona abana bato batungana n'abaririmbyi muri Chorale de Dimanche, nange njyamo ndaririmba, igihe kiragera njya muri secondaire, njya muri korali nkuru ku rusengero iwacu no muri korali y'abakozi n'abanyeshuri, nkuru umurimo w'Imana, nkuriramo nyine tukigishwa kwifata neza, tukumva ko agakungu gakora abana badakijijwe, twigishwa ko umwana usenga ari byo adakwiye gukora, urugero kwiba, kwica, kubeshya, gusambana, byinshi byinshi byinshi, ibyo tuzi amategeko y'Imana yose turayigishwa, ayo yose najya gucumura nkavuga batwigishije ko icyari icyaha, nkifata. Ndakura nyine nkurira muri ibyo, kumva ko amategeko y'Imana, gucumura, gukora icyaha imbere y'Imana, ko abakora ibyaha bazarimbuka. Numvaga rero kwako ababyeyi bange nababuze bamwe ndi mutoya, numvaga nshaka kurama nkagira aho batageze, nkagira ku byo batagezeho. Kandi hari umugabo twari duturanye wari umukire cyane, baravuga ngo ni uko yasengaga, nange ngira intumbero kuvuga ngo ninsenga nzaba nka Alphonse.
ubwo rero numvaga nyine n'insenga nzafamwe mu mama mwiza nkabyara abana besa kandi nkazabona n'ijuru numvaga umuhate wanjye ari kuzabona ijuru yego aha turacyakomeza uriga ugera muri secondaire urakomeza ujya muri za groupe z'amasengesho ziba ku ishuri binagenda neza na cyashyigero cy'ubwangavu n'ubugimbi birashoboka ko kitakugiye kuko ufite umutima ukugarura hanyuma abantu benshi bari mu bupfubyi badafite ababyeyi babivamo ugasanga kubera nta controle bafite ahubwo niyo nzira yo kugenda wowe niki cyakomeje kukurinda kandi uri impfubyi udafite aho ukura ibyo ukeneye abandi babihabwa n'ababyeyi wowe ukakomeza ukavuga utireka nkomeze nizirike mbo icyatumaga numva nakomeza kuba ku mana hari ikintu nshimangira kitwa ubuhanuzi uko najya gusenga Imana yambwira ngo mwana wanjye nkavuga nti nubwo ntafite papa na mama ndafite hirya no hino mwana wanjye nti umwana w'Imana nzakugirira neza nzakugirira neza nubwo uri impfubyi ukaba udafite mama ariko ndi mama ndi se w'impfubyi nkaba umugabo wapfakazi ndi byose kuri wowe ubwo rero ryarankomezaga ngasenga nasenga ibyo nifuza byose nkabibona nubwo nabibonaga mu buryo bugoye ariko narabibonaga ndashimira Imana rero ibyo byamfashaga no kuba ndafite umwanya wo kujya hanze guhura na rwarungano tungana kuko nabaga ndi muri korali nabaga nagiye gusenga naba ntagiye gusenga nkaba ndi mu mirimo wo mu rugo kuko numvaga ndashaka kujya kuzerera ejo batazavuga ngo ni wa mwana wa runaka ni uko ari impfubyi cyangwa se impamvu nuko adafite afite ibyo akeneye atabasha kubona nanyurwaga na dukeya nabonaga kugeza ubwo Imana yaciye inzira mbasha gukora mu maboko yanjye habasha kuvamo byinshi Imana impa umugisha ubu ngubu rwose ndashimira Imana aho yangesheje yarakoze peraje umuntu arasenga rero uko dusenga niko na shitani satani aba azana ibigeragezo azana imitego mikomeye kandi nibitero byinshi bikomeye ibi ngibi ntabyo wigeze uhura nabyo ese wahuraga nabyo ibyo wagiye uhura nabyo nibo byibuka wabyivanyemo gute urakoze ntabwo ijambo ry'Imana riravuga ngo tukiri mu isi turacyafashe igihe mu ntambara ariko njye ari katubwira ngo ucyambe umwambaro w'urugamba we kwirata ko watabarutse bishatse kuvuga ngo umwambaro w'urugamba ntabwo ari uniforme ya gisirikare si uniforme ya gipolisi n'uyu mubiri twambaye uyu mubiri twambaye ijambo ry'Imana rirongeye katubwira ngo turwana n'isi na satani ndetse n'umubiri bishatse kuvuga ngo umubiri twambaye ni wudukururira guhura na bya bindi nange nahuraga nabyo nari mu isi irimo satani irimo ibyaha irimo byinshi yego irimo ndetse irimo n'abantu n'abarozi abadukunda abatwanga abatifuza ko umuntu yabaho abatifuza ko yatera imbere abo bose bari bahari ariko ibyo nabo tugendana nabo yego ibyo nagerageje guhura nabyo ni byinshi hari icyo wibuka kigeragezo kimwe wahuye nacyo ukagisimbuka kugira ngo udukurikiye nawe uyu munsi uri kugeragezwa avuga ati reka nkomere nk'ukuntu Pelagia yakomeye yego nahuye nabyo byinshi ibyo nibuka ndibuka igihe kimwe nambaye ubusa ubusa mvuga ntago ari ubusa ngo ngende nk'umusazi ku musazi ahubwo nageze mu gihe nabaye muri Orferina mvuye muri Orferina njya kuba mu muryango mama ntawe ari uhari imyenda navanye muri Orferina irashira byose navanyeho birashira kuko narakuraga ikansiga nsigara nambaye ubusa nsigara nta mwenda mfite unkwira mbo ngerageza kubwira umubyeyi twabanaga ndamubwira nkamusaba amafaranga akambwira nawe ntayafite igihe cyarageze mubyara wanjye ampijipo yari umukobwa mukuru amereza ijipo nini nyine yego narayifataga nkayambarira ahangaha gutya nye narayikenyeraga ngayisha kuko ntangiye kumera amabere mushyiraho igitenge yego nkambarira hano nyine narangiza yego yabaga ari isengeri hejuru hasi ari ishipo niyo nakoranaga kubana ni byiza nari ntaraba inkumi nari mfite nka hagati ya 13 na 15 kubana ni byiza
papa na mama bari barabanye neza hari umu papa twari duturanye numva ko ari ministre kera yitwaga Augustin Kamoso papa yari abakoreye neza babana neza bafite umubikira witwa Seri Goretti ndamushimiye yabaga Sainte Famille Mataba Nyamasheke uyu munsi ari Kigali Seri Goretti aho ari yubahwe Imana imuha umugisha ndamushimiye niwe twagiye kureba twari abavandimwe babiri tumubwira ubuzima turimo aratwakira arambwira rero ngiye kukudadeshereza uniforme kuko niyo nari nkeneye kuruta ibindi kugira ngo nige arayindodeshereza nayambaraga ku cyumweru nkayambara nayambaraga guhera ku wa mbere ku wa kabiri ku wa gatatu ku wa kane ku wa gatanu ari imwe ku wa gatandatu nka mesa ku cyumweru nkayijyana mu misa ubwo wayimesaga wambaraga yajipo yanjye igeze ahangaha ubwo bivuze ngo wabaga mu buzima ufite imyenda ibiri uranyubukije nutundi utwo two muri Ruferina twari dusigaye twari dutoya ari tugufiya nuko nyine igihe kiragera Seri Goretti ampa amafaranga yo kudodesha uniforme ndagenda ndodesha uniforme nayambaraga buri munsi ubwo urumva kugeza ku cyumweru igihe kiragera ndavuga ariko nkwiye gukura amaboko mufuka ngakora warimo kwiga he muri secondaire primaire ndavuga nkwiye gukura amaboko mufuka ngakora twari dufite imitungo amasamba arahari mu rugo ariko wari ukiri muto udashoboye kuyicunga nari papa yari akiriho papa yari akiriho utaruhari ari mama ariko ababyeyi ba kabiri hari ukuntu bitagenda neza iyo mama wawe agiye mbere papa agasigara hari ukuntu bitagenda neza nk'aho mama yakabaye ahari yego bitera igikomere ku bana bitera igikomere ku muryango ababyeyi b'abagore iyo bagiye mbere umwana usigaye arahangaye abasigaye nababwira ngo muzakizwe neza hari ijambo perezida w'igihugu yavuze ngo fata umwana wese nk'uwawe ako kantu nge nakagiza kanjye ababyeyi tukagira kacu umwana w'umukobwa nakora yumve ko nawe ari umubyeyi akagira ke fata umwana wese nk'uwawe ubwo natangiye gufata nyine umwanya wo kujya njya guhinga ngahinga nkeza ibishyimbo nkagurisha namara kugurisha nkiyambika mbasha kubona makaye mbasha kubona buri kimwe cyose umwenda mwiza nshaka nkawambara Imana impindurira amateka ko ari yarambwiye ngo nzaguhindurira amateka yarambwiye ngo nzakwicazanye n'abakomeye yarambwiye ngo nzakugira ukomeye ngo kandi ntago nzakugira umurizo nzakugira umutwe ndashimira Imana yarabisohoje ndaryibuka ubwo rero icyo gihe nyine nambaye ubusa byarangoye byarankomerekeje ariko ndashimira Imana uwo munsi ndambaye ndikwije nshize imbeho Imana yarakoze urakoze cyane kaduhite tugaruka noneho uyu munsi twe kujya mu bihe by'amateka bya kera hari ijambo riri muri Bibiliya rivuga ngo kuba mu nzu y'Uwiteka umunsi umwe kuri njye cyangwa kuri wowe biruta iminsi igihumbi umuntu ari mu bundi buzima turimo turavuga uburyo abantu babohoka nuko baca mu bigeragezo tubonye kimwe ko hari aho wabaye nawe wumva ko kuko wambaye ubusa nubwo wabyise kwambara ubusa ntabwo wigeze wambara ubusa kwa kundi kumuhanze ariko nkuko ikigero wari urimo ntiwagombaga kwambara utyo tugiye ku cya kabiri kindi kintu cyakugoye mu buzima nk'ikigeragezo ikindi kintu cyangoye urakoze cyane kindi kintu cyangoye mu buzima nk'ikigeragezo perashe kubohoka rwose pe bohoka ntutinye kutubwira kuko iki kiganiro turimo turinzira ku buhamya bwimbitse bwa bundi butuma umuntu ikintu cyari kiziritse mu mutima we kibasha kurambuka kikamufasha kigafasha n'abandi ikintu cyangoye mu buzima cy'ikigeragezo ni uburwayi nararwaye mw'ubwo buzima bw'ubupfubyire ko ariho nsubira ndabyibuka mitueli icyo gihe umuntu yishyiraga bitatu ku muntu umwe no mu rugo twarimo twagombaga kwishyura 1900
ngebarishira ngiye banga kunyishyurira kandi nta bushobozi nari mfite ari umwana wawe muyenda muri systeme yenda cyamuruka ntago namenye impamvu ntago namenye impamvu gusa narabasaga bakambira ngo nta bushobozi ariko abandi bishyuriye yego ndarwara iryinyo ndwara iryinyo ndaremba maze kuremba njya kwa muganga ariko njya kwa muganga nta bushobozi abantu barwaye iryinyo ubwo barumva umusonga w'iryinyo buryo cyane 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 njya kwa muganga nta bushobozi ngeze kwa muganga banga kunyakira urabyumva nta amafaranga nta mituweli ntaki ariko njya byimbye misonga ikubita mu mutwe waraye udasinziriye nari ndembye icyo gihe nza guhura n'umumama harambaza ati nsuro kwa runaka yego ndabyibuka avuze mama arambira ati mama wawe yari umubyeyi mama wawe twabanye neza mama wawe yarangaburiye arangishe arambira ati tugiye kugenda ngusabira imiti ubundi ibindi nzabikurikirana nyuma mbo naragiye bampa amafaranga ndumva mpaye 300 ndagenda ndayishyura amaze kuyishyura iryinyo ryari ryarabyimbye cyane umusaya warabyimbye bambwaga ko batarikura batari bampa imiti yo kwabyimbura bampa imiti ndataha ngeze mu rugo ndisaza fuka nari ku bundi ni gute ngiye ngiye gupfira mu rugo rwa papa na mama hari byose njya mu rutoki ntema ibitoki fuka umuntu urabikora aho arambona ntema ibitoki mase gutema ibitoki ndagenda ndabigurisha mbo cyakora umusaza ahita ambwira ati hoya ntihagire ubigura ahubwo ndaguha amafaranga ahitamo amafaranga ntanga mituweli ndagenda njya kwivuza aho bita ikibogora iryinyo bararikura ariko ikintu ni iki kigeragezo cyane ni ukubona umukobwa w'inkumi umwana w'umukobwa agera ku kintu agombye kuvuga ngo ndishajije ngiye guhangana n'agahinda gakomeye rwa papa na mama umutungo wa papa na mama harinjiye mundi muntu yego kandi nta kindi kintu gishya abo bantu bari barakoze uretse ibya papa na mama narababaye birampangayikisha cyakora mpita mfata umwanzuro ndavuga nti uhereye umunsi wa none ntago nzijya nongera gukenera ikintu ngo ngisabe mu rugo nzajya icyo ntihaye ntago nzajya ngikenera ubwo natangiye nyine gukora cyane ndacuruza nkiga ndi no gucuruza ngahinga ngasarura nkagurisha imyumbati nkabika amafaranga ndi nkakemuza ibibazo nkajya gucuruza ifu n'amavuta na peteroli ifu y'ubugari ngacuruza hari n'utundi tuntu nacuruje ndashaka kuvuga ndumve no fondasiyo kuko natangiriye ku mafaranga 130 ntangira kutwo tuntu ntashaka kuvuga ubwo ndangije nyine nkuramo amafaranga yo kurangura ari mudusambaza cyangwa se uturagara oya reka tutireke nuko nyine igihe kiragira mbona urushoro rufatika kuko narinze njya muri segonderi y'amafaranga ntiyafite uretse ko nabo ndi sapoti umuryango waje kongera kuboneka abavandimwe baraboneka barandihira baramfasha baranyambika buri kimwe cyose nkeneye nubwo nkora ariko ndashimira abavandimwe bambaye hafi ubu buzima bwanjye aho bugeze ndabushimira Grand Seri ni imfura ya data ni data ni byose ndabimushimira aho ari yubahwe icyo cyarankomerekeje arumbashije ikindi kintu cyankomerekeje mu buzima cyarankomerekeje ikindi kintu cyambabazaga ni ukubona hari urugo ruba rukomeye ukavuga ngo ruriya rugo ntabwo umwana wawe yagombye kuba abura iki ngasanga ninjye ukibura mu ishuri ngasanga ninjye wambara nabi ngasanga ninjye uhora mu mwenda umwe abandi bafite abapapa na mama ariko badafite umutungo nk'uwacu bo bahagaze neza ariko bakabirukanye ku ishuri yego ariko mbwira imana nti imana numfasha ya besi yarasenze isengesho rivuga ngo unyagurire imbago nange numfasha ukanyagurira imbago ntabwo nzasohoka mu nzu yawe na n'uyu munsi rero ndacyabivuga ntabwo nzareka gusenga ntabwo nzasohoka mu nzu y'Uwiteka igishoboka cyose nzagikora nabwiye Imana ko nzambika abambaye ubusa kuko nambaye ubusa nabwiye Imana ko nzagaburira abashonje kuko yarangaburiye
hari ikintu ntavuga kuko nkivuze abaturanyi bakacyumva byabatangaza ntago babona ko urwo rugo narubayemo bimeze gutyo ndavuga mana icyo nacyo nugikemura nzagaburira buri wese uzaza nsanga nzamwakira kuba mu nzu y'Imana ntago bigira uko bisa yarabikoze yanyomoye agahinda ko mu mutima igikomere nari mfite yagikuyeho niyo mpamvu nkomeza kuvuga ngo nzaguma mu nzu y'Uwiteka iminsi yose urakoze cyane murumva afite byinshi harahagera agashyiramo agafunguzo birumvikana birashobokane nabyo ni ingenzi reka tuze uyu munsi abakobwa benshi n'abagore usanga bari mu buzima bugoye niyo bagiye kwita abantu bagiye mu buraya usanga aho bari hari abagabo n'abagore ariko bakareba umugore gusa cyangwa umukobwa uraho hantu iyo babonye umuntu wasinze baravuga ngo umugabo we nta kibazo ngari kuri ya mukobwa cyangwa umugore yakoze ishyano iyo umuntu yaguye mu cyaha cy'ubusambanyi cyangwa se cy'uburaya akaba yatwita ntago bareba ngo uwamuteye inda baravuga baturi yawe ni umukozi ahubwo watwise we ni indangare ugasanga byose birahigikirwa ku gitsina gore ku bakobwa ibintu nk'ibyo uyu munsi wowe warabishoboye kandi abakobwa n'abagore muri iyi minsi rwose bagerageza gusenga ntago navuga ngo umubare ni mutoya tubabona ari benshi ariko nyuma ukabona babivuyemo tubabona ari benshi ariko imbuto tukabona ni nkeya ibi bintu wowe warakomeje na n'uyu mutura cyahatanu racyabirimo izi imbaraga z'uburinzi buva mu isengesho kugira ngo umuntu azigire koko abigumemo ziva hehe ubona ziza zite kugira ngo ufashe nabantu basenga uyu munsi hari icyo twita umuvumo ku bantu bitwa ko basenga ariko badasenga by'ukuri bitwa ko bamenye imana kandi batarayimenye by'ukuri cyangwa akaba ari umukozi w'imana ariko yishushanya ibyago afite abo bantu ibyago bibariho bikaba ari ibyago bikomeye cyane wewe wabigiyemo urabikomeza nta ntiwacika intege izi imbaraga ziza gute duhishurira ibanga kugira ngo uyu munsi umuntu usenga kumva uyu munsi yabivuyemo ntago abirimo n'ukugira ngo abaturanyi bamubone n'ukugira ngo urugo arimo abone uko araramo yitwa ko nawe asengana nabo n'ukugira ngo mu kazi akomeze agire titire kubera ko bazi ko asenga n'ukugira ngo abone akazi mu kigo runaka kubera ko bafata abantu basenga gusa ariko atabirimo yagera ahantu batamureba agaca ibintu umuntu akomera gute kugira ngo izi imbaraga zikomeze ayo mavuta mugereho urakoze hari ibintu bitatu icya mbere hari icyo Imana yakuvuzeho waba ukizi ukagikomeza ukagikomeraho waba utakizi ugaranira kugishaka kukimenya icya kabiri kwihangana kwihangana gutsinda byose kuko ari abo twita abapagani ari abo twita abakristo twese turageragezwa ariko se iyo tugeragejwe tubyitwaramo gute kwihangana icya gatatu gusenga ibyo bintu uko ari bitatu iyo wabashije kubikomera ukabimenya ubinyuramo neza kuko nkange navuga ngo rimwe narihanganye kuko nahuye na byinshi pe nahuye na byinshi birushya umutima binaniza umubiri byakagombye kuba nange nagombye kuba narabaye indaya nk'abandi nakagombye kuba narabaye mayibobo nk'abandi yego nakagombye kuba ndundi wundi utaruye wa none ariko kwihangana byaramfashije nkurikizaho gusenga nageragezaga kuvuga ngo kwiyiriza ubusa Yesu yohereje intumwa ze kuvuga ubutumwa hirya no gusengera abantu baragenda barasenga ku munsi wa mbere abadayimoni barabumvira ku munsi wa kabiri biremera basubiye abadayimoni baranga baragaruka ati mwigisha none ko twasengiye abantu mu izina ryawe abadayimoni bakanga kugenda Yesu arababwira ngo bene abo badayimoni ngo bakurwaho no gusenga ndetse no kwiyiriza ubusa kwiyiriza ubusa ni ikintu gikomeye ntaguciye mu ijambo abakobwa bakiri bari mu kigero ntabwo ni abakobwa gusa inkumi zikunda kurya utuntu turi soft usanga barya utubiswi udushokora agafiriti ifiriti n'ushaka kubatega arabwira ati ndakugurira utuntu two kurya ibi bintu byo kwiyiriza kandi tuzi ko abakobwa bakunda utuntu two kurya byo
ubinyuramo wabinyuzemo gute ubinyuramo gute kugira ngo ubashe kujera umubiri wawe n'igifu cyawe ukavuga uti ngiye kubyigomwa kugira ngo mbashe kukuma mu isezerano ry'Imana urakoze umunyarwanda yaciye umugani ngo nta nyanda kukayibabaje bishatse ngo nta munebwe kubikubabaje ngiye kuko nari mbabaye narabyigomwe kuko nari mfite icyo nshaka kugeraho Paulo arafuze ngo kubwo kuronka Kristo ngo nabire ngo mbibona nk'ibibambwe nange nayibonaga nk'ibibambwe ariko abakobwa nshuti zanjye reka mbagarukeho reka mbavugeho abakobwa aba mama nta mpamvu yo kwimika inda ese utariye none ubifite ukabiri kukazabiryejo hari icyo bigutwaye ese ko gutangabiza n'umugisha ibyo wari uraryiye umunsi ubihaye mugenzi wawe kubuzarya nejo Imana iti gukubira kuko ngo twige gukora neza kandi ngo usi gukora neza ntakore neza uwo bimubera icyaha nari namaze gusobanukirwa icyaha icyo ari cyo namaze gusobanukirwa ko kwiyiriza ubusa gutsinda ibigeragezo kwiyiriza ubusa bukuraho uburwayi bukuraho imivumo buzana umugisha yego kwiyiriza ubusa ni isengesho rifatika ni intwaro inesha abadayimoni ndatekereza ngahamya ndashidikanya ko uyu munota umuntu uri mu rusengero wiriwemo wirije ubusa uri gusenga ntaho yahure na gisida zo hanze ntaho yahure n'umugabo uramutera inda ntaho yahure n'ibishuko byo hanze kuko yafashe umwanya yirije ubusa ariko umuntu uri kugendagenda hanze uyu munsi yahuye na byinshi atateguye hari byamukomerekeje hari byamuvanye mu mwanya ndetse hari n'ibyamutiye kugwa mu byaha uko nyine tugenda twandarika inda twandarika inda twandarika inda ibyo byose bidutera kujya habi ariko iyo wigomwe kwigomwa ni ikintu cyiza kwigomwa reka mbivuge mu buryo butatu kugira ngo n'abatigomwe umunsi batangire kwigomwa wigomwa kwambara umwenda ukambi kuwambaye ubusa Imana ikaguhenze ku rutwari wambaye cyangwa zikaguha ibiri wigomwa ibyo kurya wari urarya isahani imwe Imana ikaguha umufuka w'ibyo kurya umuceri ikagukorera stoke kwako wigomwe wambika abambaye ubusa Imana ikazakwambika iminsi myinshi ndetse bikaba urwibutso rwa buzasiga ugaburira abashonje Imana ikakugirira neza nawe ukazagaburira abandi kuko ngo nta murimo n'umwe w'impfabusa kumana ubwo rero nuko byagiye bigenda nkigomwa nkiyiriza ubusa ibyo byose byari bihari biryoshye ariko nabaga nzi neza ko niyiriza ubusa nimugoroba ntaza mbisange n'ibyanjye Aperajika tugaruke noneho ku buzima busanzwe ufite umutima ufite umubiri n'imitekerereze yewe n'imiterere katugaruke noneho kuri iki kibazo naringijejeho cy'imiterere imireme kere cyangwa se n'uburyo umuntu ababayeho unasenga hari akenshi asanga umuntu ahura n'ikigeragezo cy'abasore akavuga ati buri yuri yakobera ko asenga rwose uriya n'uwo mutima katubimukuremo cyangwa se reka bari we dukundana nawe ibyo bintu ntabyo wahuye nabyo ntabyo uhura nabyo bimeze bite arakoze ibyo nagiye mpura nabyo ni umunsi ndacyahura nabyo ntago navuga ngo byararangiye ngo nuvuga ngo noneho amasengesho noneho ariko icyambere n'ubwenge gusenga n'ubwenge kuko umuntu nasaka kubwira ngo Imana yakunyeretse iyo mana se yamwereka ngiye tanyereka ni iyihe nanjye yanyereka kandi isengesho ryanjye ndi hagaciro hari nuza wabandi atavuga ngo yanyeretse atari no kuvanga ngo ndu mukirisitu kaza nagukunze ariko ntabwo igisubiza ari yego kuri buri wese koko nge mfite imbere hanje yego mfite icyo navuganye n'Imana icyo ngomba kukirinda kuko haruzi akubwira ati ndagukunda nshaka gushyira mu rugo ariko ejo ati se buri ako nyine twakundanye uruwange twabo gutyo gusa icyo rero ntago ari igisubizo ese ni ndamuka nemengo yego iki Imana yamvuzeho ni ikihe kakubwira ati esheri narwaye narembye ipfa baguhambe ipfa ariko ntago igisubiza ariko kuvuga ngo yego kuko uyu mubiri twambaye tuhaye urwaho waturimbuza iyi si turimo wihaye umwanya twapfa vuba imbura gihe ahubwo kwihangana gutera kunesha kunesha ugatera gutsinda gutsinda kugatera guhabwa ibyo twasezeranijwe ngerageza nyine kwitwararika ntawe nsuzugura ntawe ntuka nta nombwira nabi ariko kubw'icyo Imana yambwiye ndamubwira nti warakoze kunkunda ariko
ntabwo igihari iki cyangwa se nge sindakura harambwa ngo sindakura suko ndakuze ndakuza bwo nuko mba mbona atari we wanje nta yego ejo hanje ntabwo ari none ngo iyo ushaka kugera ku cyo ushaka ntagufata icyubonye urarindira ukagera ku cyo ushaka iyo ushaka kugera iyo ushaka kugera ku cyo ushaka ntagufata icyubonye ahubwo urindira icyo ushaka ni kinyarwanda gisanzwe n'umwana yacyumva niko nyumvise niyo mpamvu misemo kugira ngo ukisubiriremo neza iyo ushaka kugera ku cyo ushaka ntagufata icyubonye utegereza icyo ushaka kubera yuko iyo ufashe ibije byose icyo ushaka iyo kije gisanga wavuye mu mwanya wafashe ibindi utarusha yego iyo uvuye mu mwanya rero bimwe twasezeranijwe n'Imana biza bikakubura yego ibi ngibi ubu butumwa burareba bande buriya ubwo butumwa nabugenera abakobwa aba mama cyane cyane urubyiruko muri rusange bitonde yego bitonde bamenye icyo bashaka babanze bafite umwanya batekereze bamenye icyo bashaka namara kumenya icyo ashaka yego ufata icyabonye yego ategereze icyo ashaka mu izina rya Yesu azakibona arakoze cyane pelage ya rero nguyu umuntu dusanze mu karere ka Rubavu uvuga ati buzima bwanjye jyewe nabushyize mu biganza ubuzima bwanjye nabushyize mu maboko y'Imana niyo igomba kumenya ibyanjye urakoze nyagora ku ngoma Imana tugushimiye agekesa twamaranye aha hantu wabanye natwe izina rye nirihabwe icyubahiro tugiye gusoza ureke databuja twebwe ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rikomeze riko n'imirimo n'ibitangaza ureke ibyo tuvugiye aha hantu bibisana mitima kuri buri munyarwanda wese kandi nkweretse imitima y'urubyiruko kugira ngo abari bo basha kuyumvisha no kuyisobanurira uko bagomba kwitwara uko bagomba kuba kugira ngo nabo bahishe izina ryawe icyubahiro urakoze rero hereza umugisha buri wese wumva kandi uteze amatwi hereza umugisha abavandimwe twakora ikiganiro nange umpereje umugisha mu izina rya Yesu kandi twemerere gutandukana kwacu kubukwera kugira ngo n'ikindi gihe tuzongera guhura tuzaganire ibyanezeza imitima y'abantu urakoze urakarama kumva gusenga tubisenze mu mazina atatu irya data n'iry'umwana n'umwuka wera amen.